abahungu ntabwo muri abana beza murabeshya cyane tubesha gute se noneho wagera ku musore ufite amafaranga umusore wagera ku musore ufite amafaranga arakubeshya ubwenge bugashira arakubwira ntureba isuku ningana ne nti nijuru nzariguha wakumva rero buriya wakumva ko azaguha ijuru ukumva byarangiye kumva kuba mwakora amanyanga ahwitse mukabyara ukumva ni ibintu bisanzwe kandi abo iyo umubwiye ngo ndatwite twebwe kubera ko buriya igitsina gore kigira mu mutwe horoshye buriya ushaka kubeshya cyane wabeshya igitsina gore turi abanyemewe abenshi nshaka sinzi ukuntu nabikubwira ariko nyine muratubeshya tugatuma tugendera ku byizere bidafatika ugasanga utenda umuntu wamwijeje ibintu uramusize wenyine agiye mu bibazo wenyine uwo mwana se azabaho gute mujye mumenya kuzitera mujye mumenya no kubarera abagabo nta kintu mwitaho ariko bari mu bagira uruhare kugira ngo nawe ubeho mbese ni bose babigiramo uruhare ubwo se nk'abagabo batera inda abana b'abakobwa bakazihakana cyangwa se nk'abagabo bata abagore babo nta kintu babasigiye bikarangira abana babo bagiye kuba imbobo bagabasabiriza ku mihanda abana badasa neza uwo mugabo nawe wamushyira mu bagize uruhare ko uwo mwana yakagombye kuvuka ngo abeho abagize uruhare nyine kugira ngo umwana avuke ariko kubaho ntaba yarugezeho hanyuma si urwo ruhare rumaze iki niba wumva ko ugiye gutera inda umukobwa cyangwa se umugiye kubyara abana n'umugore wawe utazamufasha kubarera urwo ruhare ni nyabaki yesi tubaye ikaze nshuti bakunzi ba metos tv mwese wo muherereye ku migabane itandukanye twizere ko muri amahoro ariko uyu munsi wa none tubararikire kubana natwe mu kiganiro aho dufite umutumirwa muramubona imbere za kamera nawe nje mugiye kubana mu kiganiro kuko bisanzwe ni Osborne Nyamusebenge kuri kamera tukaba turi kumwe na Merci reka tumwegere dutangire tumuha akaze kuri metos tv kugira ngo yisange yisanzure tuguhaye ikaze kuri metos tv murakoze amakuru ni meza urakomeye I'm good. How are you? Reka tuguhe ikaze kuri Metos TV utangire wibwira abadukurikiye murakoze nitwa Ange hari ibirenze ibyo ubwira izina rimwe nk'ipo se nitwa Munana Ange ya Ange Munana akazina gakunzwe n'abantu bamwe na bamwe umunyamakuru Munana uramuzi ndamuzi ufite izina ry'abahungu na papa ni umuhungu ni rya papa wawe sana Ange mu buzima busanzwe ni umuntu umeze gute Ange mu buzima busanzwe ni umuntu ukunda gusenga ni umuntu ubabarira cyane ni umuntu ugira impuhwe ibyo ngibyo umuntu ukunda gusenga ubabarira ugira impuhwe byose ko bigiye gusa ugira impuhwe bene zihe hari ukugira impuhwe ariko ntubabarire no kubabarira ntukunde byose ni ibintu bitatu bitandukanye bisaba kugira ikintu gifite intego tu ushobora kuba ubabarira ariko ntugire impuhwe ushobora kuba ugira impuhwe ariko ntubabarire twe nibwo bwa mbere tukwakiriye ariko tukuzi nk'umukinnyi wa filime zitandukanye wabitangiye ryari nabitangiye bibiri na cumi n'icyenda nibwo nabitangiye gukina filime kuri wowe kugira ngo ubijemo ubyinjiremo neza byakwigishije iki gukina filime byanyigishije gutinyuka
numvaga bitashoboka numvaga nta muntu w'umukobwa wajya kuri kamera nkavuga nyine acting ariko byampaye gutinyuka numva ko buri kintu cyose gishoboka byaguteye gutinyuka aho benshi bafata ko umukobwa wagiye kuri kamera bakamufata nk'ikirara wewe niko bibona cyangwa warabyirengagije amagambo avugwa hanje ishora mu filime bibaho ariko kamera ikorerwaho byinshi yes ari ukujya kuri kamera bakoreraho ibintu byiza byakubaka imitima y'abantu no kujya kuri kamera ku nyungu zawe bwite nyine nta kintu utitaye kuri rubanda utitaye ku babyeyi utitaye ku bavandimwe mvuge ni iki kintu ni kibi ntabwo kiri bubashimishe so ariko biterwa n'icyo bakoreye kuri kamera iyo hakoreye ikintu cyiza gisa n'imitima y'abantu ntago bakwitiye ayo mazina yose ubuze ngo ikirara biterwa n'icyo bakoreye kuri kamera tu muri filime wagiye ukinamo ni ikizihe uvuze ko ukora ikintu gisa n'imitima y'abantu ni izihe filime wakina ni iyihe nyigisho mwatanga kuko ikintu cyose kiba gifite impamvu yacu hari filime nkwize gukinira mu Rwanda kuri Amigos Media iyo filime nayikinye nakinye ndi umumama nakinye ndi umumama mfite urugo mfite umugabo wanjye dufite n'umukozi mu rugo ariko ku by'umwihariko umugabo wanjye nyine ukuntu twayikinye ntago yuzuzaga neza inshingano z'urugo so bikambabaza tugaserera bikaba ngombwa ko rimwe na rimwe nifashisha umukozi wacu udukorera mu rugo rimwe na rimwe wifashisha umukozi wakorera mu rugo yes mwifashisha gute mu buryo nyine mu buryo bwo sinzi ukuntu nabivuga sinzi sosiyete zajera ariko nyine ni muri ubwo buryo nyine ntago umugabo wanjye yuzuzaga inshingano zo mu rugo nk'umugabo so njye rero bikambabaza nkumva nishimye sinyuzwe bikaba ngombwa ko ntereta umukozi wacu nkamugani sasa urabibona gute ndagushaka ntariko ntuzabibwire bosi wawe so muri ubwo buryo nyine kuko urabizi ko bijya bibaho kenshi abagabo b'abagore ugasanga wenda umugabo afite stress z'urugo yitaye ku by'urugo ariko ibindi byose kuvanga ibiki n'ibiki nyine akavuga nti nzabifatira time ariko wowe mugore ntubisobanukirwe ntubihe agaciro uvuge ni umugabo wanjye ararushe agomba kuryama akaruhuka ibyo bindi bisaba umwanya reka muhe time abanza aryame apumutse karuhuke ibyo ni nyuma so njyewe rero sinigeze nkora ubwo bwenge bwo kuvuga ngo muhe umwanya yitekerezeho wenda arananiwe nakoze iby'ubwenge bwanjye byatekerezaga sinigeze mba umugore mwiza abantu batagira ngo ni urugo nubatse ni filime nyine tu so ariko nyine urumva ko harimo isomo ryo guca umugabo inyuma icyo njye namuciye inyuma ariko kenshi iyo wenda hari abantu babona filime gutandukanye cyangwa se amagambo avugwa bakayafata gutandukanye ushobora gukina filime hariya umugabo wenda hari ibyo atuzuza nawe wabona ko hari ibyo atuzuza ugaca inyuma ugasa n'uhanguye ba bandi bandi bari kuyireba wenda nazagira nawe umugabo we ntagira ibyo yuzuza mu rugo akazaza muca inyuma cyangwa mwarabigwanyaga kugira ngo amuce inyuma no ntabwo twabikoze kugira ngo twigishe abagore bazajye baca abagabo babo inyuma byagenze gutyo kubera ko njye narabikoze filime yaje kurangira urugo rwanjye ntarwubatse uko nabyifuzaga byarangiye rusenyutse turatandukana kubera ikosa rimwe nakoze mu buzima byo kumuca inyuma kandi nkamuca inyuma no ku muntu so twabikoze hari buri kintu cyose ukora kivamo ingaruka urumva ko nanjye byarangiye urugo rwanjye ntarwubatse narasebye byagenze yes ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo nk'uko bivuze ntabwo twese tuyikina kugira ngo twigishe abandi bagore uko byagenze nabi mu rugo ngo bajye baca
abagore abagabo babo inyuma nta mpamvu n'imwe ibaho yatuma uri umugore uca umugabo wawe inyuma ntayibaho ntayibaho tugarutse inyuma gatoya gukina filime kuri wowe filime uyifata gute muri wowe ubona ari ikintu kizakugeza he icya mbere iyo wagiye gukina ibyo ari byo byose iyo utari umwanditsi uba uri umukinnyi kandi umukinnyi iyo agiye kuri tele baramwishyura so njye byamfashije byinshi byatumye nkora bakanyishyura nkabona amafaranga nkibeshaho nkagura icyo nshaka kandi nkumva kuri njye kubera ko ari n'akazi mba numva ntazareka gukina ibintu bya filime ni ibintu bimbamo ndabikunda ntabwo ari ibintu bavuga ngo banditse bambwiye mbikora nk'akazi ntabwo mbikora ko banditse bambwiye ngo niwagitsinga gutya no ngomba kubikora kuko babindimo kandi ko ari akazi bari bumembe nkataha dukunda kumva ko kenshi filime cyangwa uretse filime amafaranga amafaranga ni ikintu gishobora gukoresha ikintu icyo ari cyo cyose kandi ukagikora ese nkawe nk'umukinnyi wa filime rori iyo ari yo yose bashobora uzi ko bari bukwishyura muri iyo filime bakayiguha ngo uyikine wayikina cyangwa se harimo izo utakina hari izo ntakina nk'izihe rori yanyicira izina ntabwo nayikina rori yakwicira izina ntabwo wayikina irimo amafaranga uko yaba angana kose rori yakwicira izina ni nk'iyihe nyine ni nk'iyihe so icya mbere gato gukina filime iyo uri gukina filime aba ari ubutumwa uri gutanga ntabwo uba uvuze ngo ugiye kwica izina ahubwo uba wiyambitse ya shusho kugira ngo utange ubutumwa baguhaye amafaranga ngo uyikine utange ubwo butumwa erega umenye ko hano hanze hakiri abantu batarakira ko ibyo uri gukora muri filime ari umukino uzi ko kera ndibuka turi abana twajyaga tureba indirimbo cyangwa se amafilime abakinnyi babikoze badutambukaho ngo nk'umumama watinye ari umugome abana bagasakuza ngo dore ngo wa mama w'umugome ibyo rero ni babandi batarakira ko ibyo uri gukora ari inyigisho uri gutanga so example cya mbere sinakakitinga ndi mu buriri ndyamanye n'umuntu kubera ko niyo nakinnye ndi umugore nta namwe nigeze ngaragara ndyamanye n'uwo mugabo wanjye twashwanye turi ku meza twashwanye avuye mu kazi ntararuhuka ashira ubwenge ku gihe twashwanye ibintu nk'ibyo ngibyo ariko rore yatuma izina ryanjye ripfa cyangwa se ntambuka bakavuga ngo ehe wa wundi wakinnye yakitinga gutya na gutya ukumva nyine ntabwo biryoheye amatwi yawe so ntabwo na yorore nayikine ntabwo wayikine nubwo amafaranga uko yaba angana kose ariko abo muba muri gukinira muri sosiyete muba mugomba kubahindura ko aba ari inyigisho muri gutanga kandi bagomba kuyikurikirana ugomba kubirengagiza nk'umukinnyi no ukoze ibyo kwirengagiza ngo ubikore gutyo wakora ibintu byinshi kandi muri ibyo byinshi hazamo bibi byakica izina ryawe kora ibintu byiza biri ku murongo ku buryo uzajya utambuka ahantu hose bakagusuhuza dore runaka wa wundi watinye gutya na gutya apana gukina watambuka ahantu ngango dore ngo runaka ngo iyi wenda wakinnye uri nk'umukobwa utwara nk'abagabo b'abandi izo role zibaho bakavuga ngo ngo murekane n'uriya ngo uriya ngo se ngo utwara abagabo b'abandi kandi ubwo byari inyigisho mwari muri gutanga ariko abo ni babandi bagifite imyumvire iri hasi batarakira ko filime ari inyigisho abantu baba bari gutanga muri rubanda rero kugira ngo umuntu uzamwumvishe ko ari filime wari uri gukina none se subizi ko hari abasore benshi ukina muri filime ugakina wenda rori itari sawa umushoro wakakwanga akavuga ni ni wowe wagiye gukina iriya rori byagenze gute akakwanga bikaba ibintu birebire so rero kugira ngo bene abo bantu uzabumvishe ubacangamure wumva ko ibintu muri gukina ari filime ibyo bintu biragoye cyane
rero ugomba gukora ibintu bike byiza biri ku murongo bitabangamira abantu bitabangamira umubyeyi wawe avuge ngo mutandaho ngo byagenze gute no gukora ibintu byiza kandi bikeya ibyo nabyo bituma ugera kure cyane wabikoze witonze udahubaguritse ibuka ko hano muri no sosiyete turimo kandi usanga umukobwa bamushira hejuru cyane kuruta umuhungu ubona biri ngombwa biri ngombwa kubera iki kubera iki kubera ko buriya igitsina gore nicyo kubahwa cyane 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 igitsina gore buriya turi abanyembaraga akibaza umuntu ukubyara akagushira ku isi ukabaho uzi ko buriya mama wese umushira ku isi wowe umugabo adahari umugabo adahari abagabo nta kintu mwitaho ariko bari mu bagira uruhare kugira ngo nawe ubeho mbese ni bose babigiramo uruhare ubwo se nk'abagabo batera inda abana b'abakobwa bakazihakana cyangwa se nk'abagabo bata abagore babo nta kintu babasigiye bikarangira abana babo bagiye kuba imbobo bagabasabiriza ku mihanda abana badasa neza uwo mugabo nawe wamushyira mu bagize uruhare ko uwo mwana yakagombye kuvuka ngo abeho abagize uruhare nyine kugira ngo umwana avuke ariko kubaho ntaba yarugizemo hanyuma si urwo ruhare rumaze iki niba wumva ko ugiye gutera inda umukobwa cyangwa se umugiye kubyara abana n'umugore wawe utazamufasha kubarera urwo ruhare ni nyabake ni nyabake nta ruhare rurimo ariko kenshi usanga nawe umukobwa wemeye gutwara inda ntabwo uba uri umugore wiwe kandi ntabwo yagutunga nk'ugutungira mu rugo rwe ntabwo yagushatse ntabwo yagushatse none se uza kuntera inda unshuka umbeshya umbwira ibintu bidafatika utazanshaka ahubwo uba ubona wowe ari ngombwa ko ayigutera kandi ataragushaka ukamwizerera iki umwizera bingana ntabwo muri abana beza mani abahungu ntabwo muri abana beza murabeshya cyane tubesha gute se noneho wagera ku musore ufite amafaranga umusore wagera ku musore ufite amafaranga arakubeshya ubwenge bugashira arakubwira nturebe isuku ningana ne nti nijuru nzariguha wakumva rero buriya wakumva ko azaguha ijuru ukumva byarangiye kumva kuba mwakora amanyanga ahwitse mukabyara ukumva ni ibintu bisanzwe kandi abo iyo umubwiye ngo ndatwite buriya abahungu nibo bantu ba mbere baba bakwiye kuzajya batunga ibihembo byinshi bakura mu muntu uza mu urugero nko muri Airtel ugasanga ufite nk'amarayini nk'atanu ya Airtel urumva utari umukiriya mwiza muri Airtel kandi ugasanga zose zikubaruyeho ugasanga ufite Safaricom irayini za Safaricom nka zitanu nabwo zikubaruye uri umukiriya mwiza kubera ko iyo twageranye ikibazo ngiye umukobwa tukarekana kugira ngo unge kure imwe uyikuraho ugahita ushyiraho indi ntazi so abahungu mugira amayeri menshi muratubeshya muduha ibyizere bidahari twebwe kubera ko buriya igitsina gore kigira mu mutwe horoshye buri ushaka kubeshya cyane wabeshya igitsina gore turi abanyempuhwe abenshi sinzi ukuntu nabikubwira ariko nyine muratubeshya tugatuma tugendera ku byizere bidafatika ugasanga utenda umuntu wamwijeje ibintu uramusize wenyine agiye mu bibazo wenyine uwo mwana se azabaho gute mujye mumenya kuzitera mujye mumenya no kubarera ariko abakobwa cyane namwe murizera mukizera ibintu mutabona tutabona ikibazo ni icyane ngewe mba nkubwire ahantu bipfira tukange wenda si abakobwa bagenzi banjye ahantu bipfira nese reka nkubaze umusore akuguriye iPhone hari abasore bazi kurekura kandi nta na gahunda gufiteho akugurira iPhone ya miliyoni kumva okay sawa wenda uramubwiye ni baby mfite aka business ndi kuburamo 100,000 abakobwa benshi muri iki gihe basigaye bikundira ibintu yabonye wamukurura ibyo bintu byose aba yumva nyine ubuzima bwe bubaye sawa ukumva niyo mpamvu ugomba kumwizera mutanafitanye gahunda wowe ntabwo ubona ko wenda haba hari gahunda muba mufitanye mwembi umuntu ukubwira amagambo meza buri mu gitondo saa sita na nimugoroba
umuntu wifuza kumenya ngo ese wariye ninjoro uryamye wariye mu gitondo ubyutse gute uwo muntu kugira ngo umushyireho urwikekwe biragoye umwizera nyine biraho wenda tuvuga urugero wahuye na batatu bakabigukorera gutyo ariko still mugatandukana ariko wongera guhura n'uwundi bikagenda kwa kundi wa mbere bitagenze ukamwizera ugasanga nawe wenda araguhemukiye canke mupfuye nyine ibindi bitandukanye ibintu bitandukanye kuki mutabikeka ngo uvuge ngo nigisomo kuri uyu nguyu ntago ari bumutware gutya ariko bigakomeza still mpamvu erega ntabwo uzarebe ntago abakobwa bose ariko babyara ariko buriya ngikintu njya mbona kenshi umusore uguha ibintu ukwitaho cyane uguha ibintu nta nugo ari we mu bantu ariko kuvuga iyo ukunze ibintu nyine ugakunda ibintu bari kuguha nawe urashobora nyine ukemera kugira nese urumva umuhungu yagukora ibintu bingana gutyo nawe ntugire yabigukorera rimwe kabiri gatatu oredi aba amajije kureba amayindi yawe niba iri hafi cyangwa se iri kure akabona uko ahahera kubwira nti gutya na gutya ndabona wambyarira wazanamo ubwenge buke ntunavuge nese uyu muntu tutamaranye n'imyaka ibiri ankorera n'ibi bintu namubyarira gute abakobwa benshi babikora bahubutse ariho tunagarukiraho cyane ugasanga abakobwa hari ikibazo gisigaye cye ugasanga byiyambitse ubusa abi gute ugasanga nyine yifashe video yitaye hanze oya akiyambika kifata video agatumira umutipe so umugabo we iwabo ntibamuzi w'umukobwa iwabo w'umuhungu ntago bazi wa mukobwa ariko ukamwizera kugeza aho umwiyereka kandi nta kumwizera gusa nyine kumwizera gusa gusa ikintu cya mbere buriya se ureba kuyituma ikintu cya mbere ndagaya abakobwa niba uzi ko umusore agusabye iyo videwo akubwira ko mukundana erega umuntu ugufiteho gahunda n'igihe mumaranye byonyine kirabikwereka kuko umuntu agafiteho gahunda none se niba njye nawe dukundanye amezi abiri ukwezi kumwe ubwo wambwira ngo nkwe video bishingiye kuki uwo bayiha cyangwa se uwo muziha tuvuga abakobwa uyimuha mushingiye kuki kubera ko mumaranye iminsi gusa buriya umuntu wakumenye umuntu ugutekereza neza wenda iyo video haba iyo mistake akayigusaba banza making sure kubera ko umujama mumaranye imyaka ibiri itatu uwo mujama ntabwo ya wenda wakoze iyo mistake uri umukobwa ibibazo bibaho wenda murashobora wabwira nti ndashaka kukureba nkorera akavidewo ukanyoherereza so ibyo ari byo byose nawe uba ugomba kumumenya ukavuga nti uyu muntu mwizeye bingana iki katanshira hanze wenda kuyimuha nta kibazo reka tubivuge gutyo ariko banza umaking ishura wa muntu ugiye kuyiha umwizeye bingana iki uzi ko naje gusanga buriya aba ari abantu bazisohora b'abahungu abantu bazishyira hanze ni abasore umusore ugushyira hanze cya mbere kimwe nta gahunda aba agufiteho ikindi cya kabiri ntabwo muba murakundana ngo abanza kumenye nawe umumenye ni kwa kundi bazi ukabona umujamaraje n'amaferi menshi ngo yagukunze musabanye ibintu by'ubucuti nk'ibyo ngibyo mwarangiza ngo mpa videwo abakobwa bajye babareka nta mpamvu y'umusore mutari abana ataragushaka yakubwira ngo nyoherereza videwo y'iki ayicuruze se ayisharinge se igihe ahubwo umukobwa nuba wicuruza kenshi usanga wenda n'ibintu hari ababikora nanone bagendeye ku irari ry'amafaranga abantu abonye bagira iyo tabiya ni abasore baba hanze umusore uba hanze rwose kugira ngo akoherereze amafaranga umunsi wa mbere aguhamagara kuri videwo kuko usanzwe ukakureba mu maso uwa kabiri ukamubwira nti mfite akabazo ndashaka gukemura akabazo kandi kameze gutya na gutya ikintu cya mbere agusaba nyoherereza videwo mbanze nkurebe abo basore nibo bagira amatabiya yo gusaba abakobwa amavidewo barangiza bakayashyira hanze inama ngewe nagira abo basore
Niba uzi ko udafite gahunda yo gushaka umwana w'abandi ntukanamubeshye umubwire ngo nyohereza video warangiza ukamushyira ku gasozi bikumarira iki se bikumarira iki ayo mafaranga yawe uba ugiye kuma ngo nkohereze video nkaba yazantunga ubuzima bwanjye bwose kubera ko yagiye hanze nta n'umusore wagushaka uba ufite amahirwe make yo gushaka ntagushaka gute kandi ubukobwa bwe buri mu bubonwa na buri muntu wese ugasanga uciye ku iduka abantu bafite amatelefone gutya bari buri muntu wese ari kureba video yawe bataye hanze bambaye ubusa kandi umugabo agushaka kugira ngo kuba atanakubwira ngo turyamane cyonyine nicyo cyubahiro cya mbere aba yaguhaye kukubwira ngo ama video aba yagusuzuguye hanyuma y'abandi bose bajye bamakinga show abantu bagiye guha ama video kubera ko bazamakinga show umuntu wagiye guha video ni ukuvuga ngo kuri wewe hari ugomba guhabwa video n'utagomba kuyihabwa yes nde nandi umugabo wawe kuyimuha biremewe ataragushaka nega biterwa n'uburyo n'uwiha wenda bakubwira ko azagushaka oh no buri umuntu umana ugufiteho gahunda uramubona none ubu ngubu ugufiteho gahunda n'uwiha umuntu mfiteho gahunda bizwi neza ko dufitanye gahunda byaterwa n'ibyo twaganiriye bigaterwa n'uburyo cyagiye n'ukuntu abimbwiye ugahita uyimuha aramutse ayishyize hanze ntabwo yamibutse ntabwo wamublaminga se ayitaye hanze ni kwa kwizera nyine ntiwumva ko uvuze ntabwo yaguhemukira ni kwa kundi uyiheza n'urya wundi uyishyira hanze uzi ko adashobora kuguhemukira umushyira wanjye nyimuhaye akayishyira hanze yaba amemukiye ariko nyine erega hari abakobwa babigize umwuga ntabwo ari bose bazisohora hari abakobwa babigize umwuga bazishyira no kuri za mutandaho ariko menya ko ibyo ukorera iriya hirya abantu batanakubona niba n'aba ngaba bagaragaye ababi ni babandi bataragaragara bakorera iriya hirya uriya wiriya wihisha wowe abantu batashe abafite amahirwe menshi yo gukora abafite amahirwe menshi n'isoni aterwa n'ibyo ari gukorera mu bwihisho ariko uriya ubikorera ku mugaragaro w'ubwa ngo n'ubundi aravuga ngo buritse ko wabimenyereye ntire ku uyu munsi mbatema aka video ubahe sho ukabarisha sho tugenda tugana ku musohozo wenda hari inama ushobora guheza abandi bakobwa cyane cyane mu bijyanye n'urukundo uburyo bagomba gukunda uburyo bagomba kwizera abasore ko bari muri bamwe babahemukira ariko n'abakobwa nabo bahemukira abasore njyewe inama nagira abakobwa gukunda si icyaha ariko nujya gukunda isi tugezemo ntabwo ari iyo gukunda uhubagurika isi tugezemo ni iyo kwicara ugatekereza neza ko uriya muntu wagusabye urukundo ugomba kurumuha kandi ukarumuha utarumuhaye ugendeye ku byo afite utarumuhaye ugendeye kuri famiye avukamo rumuhe rukuvuye ku mutima nurangiza kandi ntibagakunda ibintu cyane ntibagakunda amafaranga bajye bakunda bafite urukundo muri bo apana gukunda ngo uriya mujama ngo nabonye afite amafaranga ngo nzajya mutura akabazo agakemure ari amafaranga umusaba buri gihe buriya ari amafaranga ugiye uyareka mugakundana ari amafaranga yazababyarira ikintu kinini mu rugo rwanyu umusore yaguha ariko ntabwo yaguha ari ukumusabye kubera ko nawe byose ni nawe usuka ubona ko ukeneye gusuka niba inzara zisa nabi azi ko nta n'akazi ufite ni ngombwa nese reka nkubaze ukundana n'umuhungu ukeneye gukoresha umusatsi uramubwiye akubaza se nangahe akubereye imfura akubwiye ndayafite nangahe se ukeneye ngo ni ibihumbi bitanu bisuka umutwe uzi ko hari abantu baba bifuza igishoro cy'ibihumbi bitanu wowe ibihumbi bitanu ugiye kubishora ku mutwe ukeneye gukoresha inzara z'amaguru n'amaboko arakubaje nangahe ngo ni bitatu bitatu bikora inzara ariko nyine umusore ugukunda nawe abona ibyo ukeneye nta mpamvu yo gusabiriza kwirirwa dusabiriza abasore hari n'umusore usaba bayidawe yari agufiteho gahunda agahita akureka abo yanditse nishingiye amawazo y'uriya mukobwa
Kawe Andrew musoro wasabye amafaranga menshi nanga wamusabye. Amafaranga menshi. Amafaranga menshi wasabye umutipe nanga. Menshi. Njye amafaranga nasanze se amafaranga menshi umusore yaguhaye. Yampaye. Dukundana cyangwa se tudakundana? Umusore gusa ari we wese. Yabo mukunda nabo mudakundana amafaranga menshi kwakira yavuye mu maboko y'umusore. Akubwira ngo aya amafaranga nanga. Na amafaranga yampaye yo gusuka. Umubare. Umubare ni wo dushaka. Umubare ni wo ushaka. None se ngubeshe. Njyewe nari njyewe mfite umuntu ujya unsuka. Ntago ajya arenza amafaranga 800. Umusore wanjye twikundanira akankubita icy'atanu. Urumva ni menshi. Kuri njye ni menshi. Kandi icya mbere aba yayampanye umutima mwiza nta forcing nigeze mushiraho. Ni ukuba icy'atanu ni amafaranga menshi wafashe umusore. Dukundana. Naho ubundi wanze. Nta musore urampa amafaranga. Nta musore waguha amafaranga. Reka tugushimire cyane kuba wemeye ukaduha umwanya wawe ukatuganiriza. Ni iby'agaciro cyane kandi dushishikariza n'abantu bose bakurikiye Metos TV. Niba utarakora subscribe uze kuyikora kugira ngo uze ukomeza ubone ibiganiro byacu. Wenda ushobora kuba ufite irindi jambo rimwe wubwira abantu badukurikiye tukarangiza. Ikintu cya mbere nasubwe nabwira ngo iki bajye basenga. Bajye basenga. Gusenga guse isengesho rikubiyemo ibintu byose byatuma arira ari ryo muri iyi si. Urakoze cyane ugira ibihe byiza. Murakoze nawe. Sante.